mwiza, umuntu udahinyuka, umuntu udahinduka. Uzarebe niyo ufite umuntu ukunda wakubereye mwiza akakubera umuntu w'imfura, kumuvuga biraryoha. Uvuga uti ni mwiza, ntahemuka, arantabara mu gihe ndushye cyangwa ngo wamba hafi, kumva biranejeje, nankanswe. Haleluya. Umugabo utagira igicucu cyo guhinduka, Mana ishimwe cyane, nuwo kwizerwa. Twasanze bamuvuga, atugirira imbabazi natwe aduha agakiza. Turimo turamuvuga, n'abataraza gutwara itorero tuzacaho, haje n'abandi bakomeze bamuvuge. Ni mwiza, yangiriye imbabazi, rero nanjye mpa kumuvuga biranezeza. Haleluya. Maramusaba ngo anyihishurire birushijeho kugira ngo muvuge nk'uko ari, kuko nta muntu wamenye ubugwaneza bwe n'urukundo rwe n'imbabazi agira ngo amwange. Burya baba batabimenye. Rero Imana nibishimirwe. Nitwa Rutanse Mazimpaka, ndi umubyeyi nyine Yesu yahaye agakiza. Haleluya. Reka dusenge rero, hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana. Data, turagushimye kubw'iteraniro ry'abera, abahungu n'abakobwa waguze amaraso, abatoya n'abakuze, waduhaye ubuntu bwo kuba imbere yawe nanone uyu mugoroba. Abana bawe warabahamagaye muri iri torero Nyaguhora ku Ngoma, wahamagarira kukwegera muri iyi minsi 40 yo gusenga. Tugushimiye ubwo buntu wabahaye, tugushimiye ayo mahirwe, tugushimiye iyo grace, tugushimiye iyo privilege, tugushimiye ubwo buntu butagira akagero, Mwami w'abami, bwo kugorobereza imbere yawe, bwo kwirirwa imbere yawe. Tugushimiye ko wabakuye mu rujya n'uruza ukababwira ngo nimuze twihereraneho gatoya, kandi ukabashoboza. Izina ryawe turihaye icyubahiro. Bamaze iminsi bavuga amagambo yawe, bagusukira ibiri mu mitima yabo, kandi nta kabuza nawe urumva. Nukuri uzabagirira neza kuko urizerwa. Turasenze kandi ngo uyu mugoroba Mwami natwe tugabane ku mugisha wawe, tugabane ku byiza wabateguriye ku meza yawe. Twaje n'imitima igusonzeye, twaje n'imitima igushaka, twaje kugusukira ibyuzuye imitima yacu Mwami, kandi twaje kurira ku meza yawe. Utwemerere rwose tukumve mu bwenge, ariko kukumva bimanuke mu mitima yacu Mwami w'abami. Nitugarukire kumva gusa, bidutere gusa nawe, bidutere kugwiza imbaraga zawe, bidutere kurushaho gusobanukirwa urukundo rwawe rutagira akagero. Kukumenya Mwami no kumenya ibyawe ni kimwe, ariko ko biduhindukira ubuzima tukabiviva, bigahinduka ubuzima bwacu, cyo nicyo tugusaba Uwiteka Mana Nyiringabo. Waravuze ngo umuntu wumva amagambo yawe akayitaho, ngo akayakomeza, ngo ameze nk'umuntu w'umunyabwenge wagiye kubaka inzu ngo agacukura cyane, nuko akagera ku rutare. Nukuri imivu yaraje, imvura iraza, ngo ariko ubuzima bwe ntacyo bwabaye. Iyo nzu ntacyo yabaye kuko yari yubatse ku rutare, ngo ariko wumva gusa ntabyiteho, ngo bimeze nko kubaka ku musenyi. Mwami, turashaka kumva, turashaka kubyitaho, turashaka gusa nabyo, turashaka gushobozwa nawe, kandi urahari kugira ngo ubikorere muri twebwe. Duhe imitima iciye bugufi, yemera kwakira ibyo watugeneye. Turi kuvuga Mwami ku bintu bikomeye by'ubuzima bwo gusenga. Twese turabizi ko tubikeneye, ariko inshuro nyinshi biratunanira, ndetse nta nurasenga ku kigero cyawe Mwami w'abami. Ariko ngwino dushoboze, ngwino twigize imbere, twigishe gusenga. Duciye bugufi uko abigishwa bawe bakubwiye ngo bigishe gusenga. Ngwino twigishe gusenga, ibituma Data wa twese ahabwa icyubahiro. Ngwino twigishe gusenga, ibituma ubwami bwe bwuzurira muri twebwe hano ku isi. Ngwino twigishe gusenga. Mwuka wera w'Imana, ngwino usengere muri twebwe, ngwino wubaka ubwo busabane buhojejeho. Ngwino twigishe gusenga ubudasiba. Ntago tubizi, ntitwabishobora, ibidukurura ni byinshi, ariko Mwuka wera w'Imana, wowe utunihira iminsi itavugwa, ngwino twubake muri ubwo buryo. Ngwino dushoboze. Cyubahiro nikikugarukire, mu izina rya Yesu dusenze, amen. Haleluya. Imana ibahe umugisha. Murakoze gukunda ijambo ry'Imana, kandi nishimiye abatoya, abajene. Haleluya. No buntu nkuko umukozi w'Imana wayoboraga avuye kubivuga, n'ubuntu bw'Imana. Twebwe n'intege z'umubiri ziba zitangiye kuba nkeya. Intege nkeya zitera ubugwaneza. Ukuntu umuntu agira intege nkeya bikamwambura amahane no gutera igipfunsi mu mutima kikirimo, ariko nta mbaraga zo kugitera zigihari. Rero Imana ishimwe kubw'abajene bagira umwanya wo kuba imbere y'Imana. Uretse ko namwe mufite ibihinyuza, tuzamenya neza niba muzakomeza kuhaboneka nimumara kugira n'amafaranga. Ari menshi, domande ari nyinshi, bibasaba ari byinshi, tuzabimenya.
ariko twizeye ko iyo yatangiye umurimo mwiza muri mwebwe izakomeza kuwukora. Haleluya. Tugiye kuganira rero ku magambo y'Imana avuga ubuzima bw'isengesho n'ubusabane na Kristo, cyangwa ubugingo bw'isengesho, ubuzima bw'isengesho n'ubusabane na Kristo. Mu by'ukuri si ukwiga kuko tukeneye ibi bintu, turabikeneye. Ndahamya ko nta muntu atabasha no kubyigisha, ariko turabivugaho kugira ngo tubigirire inyota, tubyifuze, hanyuma tunabisengere, tubisabe Imana idushoboze. Imana ishimwe cyane. Yesu yagize igihe gitoya cyo gukora ibyo yaraje gukora. Nyuma y'imyaka 30 yakoze iriya myaka mikeya, akora ibintu byinshi, agenda ahantu henshi, agenda avuga ubutumwa bwiza hirya no hino aho butaragera, akora imirimo myinshi, akiza abarwayi, abohora ababoshye. Ariko muri ibyo byose agira n'umwanya wo gusenga. Mu myaka 3 yonyine agira umwanya wo gusenga. Iyo dusomye Bibiliya umuntu aratangara iyo abyitayeho. Rimwe ngo yabaga yazindutse gutaracya neza, ubundi akajya kurara asenga. Kandi ibyo nibyo batwandikiye. Buri ibyo batatwandikiye nabyo ni byinshi. Niwe ukwiriye kwigirwaho gusenga wenyine. Abantu buntu kimwe natwe, ari igihe usanga umuntu ateye agatambwe koko hari icyo wamwigiraho, ariko ikigero cyiza cyo kwigirwaho gusenga ni Kristo. Mwami Imana abiduhe, abidushoboze, kuko ni nabyo bidukwiriye. Umurongo mugufiya uba muri Bibiliya mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye itorero ry'Abatesaloniki, igice cya 5 umurongo wa 17. Urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abatesaloniki rwa mbere 5:17, haravuga ngo musenge ubudasiba hakarekeraho. Musenge ubudasiba. Nubwo ubona ko ari interuro irimo hagati, kuko hariho akitso ntihariho akadomo, agatangizwa n'inyuguti ngufi, bigaragara ko afite continuité y'ibyaturukaga hejuru, ariko badushyireho imirongo nuko bayishyizeho abasobanuraga Bibiliya. Musenge ubudasiba. Ibi nibyo twifuza ko byatubera ubuzima bakundwa. Musenge ubudasiba. Dusenge ubudasiba. Ubundi mwamenyereye mwe ntimwarekeraho kumfotorara, abarimo bafotora urashaka kumwereka ko byari byo ko nari mpari. Yego ndahari, nawe urahari, ahubwo reka tugire ibihe byiza byo kubana n'Imana. Iterambere naryo risigaye ritubuza kuviva the moment, none tugahora tubifotora ntitunabibemo, kandi twari duhari. Mwarabibonye namwe? Imana iguhe umugisha rero wamfotoraga, hanyuma turekeraho. Amen. Dukurikire. Haleluya. Kandi tubyifuze, twifuze ubu buzima. Musenge ubudasiba. Tubyiyerekejeho, dusenge ubudasiba. Hanyuma turibaza ngo ese gusenga ubudasiba ni gute? Kandi ko tubisabwa. Ese no guhora umuntu afunze amaso, ahumirije, arimo asenga, arimo anyeganyeza iminwa avuga? Ibyo byose turabyumva ko atari ibyo ngibyo Pawulo yavugaga. Nibaza ko ibyo ngibyo umuntu anabigerageje ntiyanabishobora, ariko byanamuhindura n'umuntu uri weird cyangwa uri bizarre. Hari igihe koko tumera nk'abari mu mwuka, niba ariko tubyumva, cyangwa se ari ukumenya kwacu, umuntu agahora ameze nk'urimo kunyeganyeza iminwa. Yaba ari no mu bantu cyangwa ari no mu nama, ukajya ubona anyeganyeza iminwa. Imana ishimwe ko umuntu ashobora gusengera mu mutima kandi bigasengeka. Igihe cyo kuvuga nabwo akavuga, igihe cyo guceceka nabwo agaceceka. Ariko ntago ari ibi Pawulo yatubwiraga. Guhumiriza ari igihe cyo gukanura, ukaba wahumiriza se utwaye imodoka cyangwa uri mu nama ugakomeza ukavuga unyeganyeza iminwa. Twese turabyumva ko bitari ibyo ngibyo, ahubwo ni inyifato, cyangwa se aho ngejeje kumenya uyu munsi ni attitude y'umutima, ni inyifato y'umutima utekereza ku Mana kandi ufite ubwo buzima buhora busa nk'ubwiyegurira Imana. Mu Cyongereza cyanjye cyinshi, haleluya we, ngerageje kuvuga kiravuga ngo ahubwo ni attitude of God consciousness. Iyo conscience iri kumwe n'Imana, itekereza ku Mana, kandi reka mbisome ko nabyanditse ngo ni attitude of God consciousness and a continuous life of surrender. N'ubwo buzima, n'uwo mutima, n'uwo muntu wanjye wamwe imbere uhora utekereza ku Mana kandi uhora witeguye gusabumitinga, gusarendinga, kuyiyegurira. Iyo umutima uhoza aho hantu ku Mana, ni ukuri birakunda ko umuntu yakomeza gusenga ubudasiba, kuko gutekereza kwanjye, kwibwira kwanjye, bisunikira no gukora kwanjye bihora bisabanye n'iyo Mana. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe ku mpano y'Umwuka Wera bakundwa. Imana yarakoze kuduha Umwuka Wera. Ibyo bintu birashoboka kubera Umwuka Wera muri twebwe. Turi mu isi y'ibisiganwa, turi mu isi y'ibidusaba, turi mu nshingano zitandukanye, ariko imitima yacu yomatanye na Data muri ubwo buryo. Haleluya. Uwo mutima utekereza ku Mana, utekereza ku budahangarwa bwayo, utekereza ku bugari n'ubwizerwe n'ubushobozi bwayo, uwo mutima ukagumayo kandi ukadutera guhora twifuza
kumwumva, kumwumvira, kumwiyegurira, kumugandukira. Iyo rero ni inyifato ihojejeho yo kugumana n'Imana mu bitekerezo byacu no mu kuyiyegurira bihojejeho. Mana ishimwe cyane, tugahorana iyo nyifato mu mitima yacu, tukabigendana, tukabibyukana aho turi hose, tukabikorana ingendo, tukabigarukana, tukabimesanya, tukabitekana. Imirimo iyo ariyo yose yo twitikomeye niyoroheje, ariko iyo nyifato y'umutima ikagumayo. Haleluya. Umwuka wera adutuza aho hantu hararyoshye, niho hari ubuzima bwa Kristo, niho hari ukunesha imibabaro y'isi, ni naho hari ukunesha icyaha. Uzumva iyo wegeranye cyangwa iyo umugendana n'umuntu ukomeye, umuntu wubashye ku kigero cyawe, ukabona ni umuntu wubashye, presence y'uwo muntu ntushobora kuyirengagiza. Afite icyo avuze ku nyifato yose uri bugire, kuko uramwubashye. Mbese ko habaho kwega ufite icyo kuvuze kuri wowe, kurahindura inyifato yawe, kurahindura imvugo yawe, kuragutera kwitwararika, kuko arahari, nta nubwo wabasha kumwirengagiza kubera icyubahiro umugomba. Imana ishimwe cyane. Muzi ko ibyo bintu twabihawe, Mwuka wera abikorera muri twebwe. Haleluya. Imana umuremyi w'ijuru n'isi niko kiri kumwe natwe tuje mu materaniro, ariko iri kumwe natwe naho twahoze. Bamwe barabyumva bakagira umugisha bakabisingira, abandi tugakererwa kubyumva, ariko twarabihawe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Uko iyo ugendana n'umuntu ukomeye wubashye, presence ye kubaho kwe utabasha kukwirengagiza, utabasha no kubikuraho amaso, niko bitumerera iyo Mwuka wera agenda twinjiza muri ubu buzima bwo gusabana n'Imana, bwo gusenga ubudasiba. Ibi bintu biraryoha kandi data yarabiduhaye, ahubwo tugenda dukurira muri byo. Imana ishimwe cyane. Birahari, twarabihawe, dushobora gusa nk'abagwingiye cyangwa abatinze kugerayo, ariko dushobora no kugenda dukurira muri iyo presence, muri uko kubaho kw'Imana kumvikana. Haleluya. Iyi nyifato rero tuzanirwa nicyo twakwita gusenga ubudasiba, ariko nta tandukaniro burya no guhoza umutima kuri Kristo. Rya jambo ritubwira ngo duhoze umutima kubiri hejuru aho Kristo ari, burya ni kimwe n'ibyo ngibyo. Nubwo buzima buhojeje amaso kuri we, bukomeza kumutekerezaho, bukomeza kumwumva agenda kandi akorera muri twebwe. Ibi rero bakundwa bitubyarira umutima ukangutse. Nibyo twita umutima ufite ububyutse. Ntushobora guhoza umutima kuri Kristo, ntushobora gukomeza kugira iyo conscience, umutima nta mumutekerezaho ngo umutima ube mu bitotsi, ahubwo ugira umutima, bigutera umutima ukangutse, bigutera ubuzima bufite ububyutse muri wowe. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe ko umuntu ashobora kugira ububyutse mu mutima nyamara ahagaze ahantu hatari ububyutse. Haleluya. Turamuzi umupfakazi Ana, yari afite ububyutse kandi ari ahantu Imana idaheruka kuvuga. Umuzehe Simeyoni nawe niko yari ameze, yari afite ububyutse mu mutima we. Umwana w'Imana aje, Kristo aje ari uruhinja baramumenya. Haleluya. Umwuka wera yabaga muri bo, kandi umwuka wera atarasukwa ngo tumuhabwe. Rero birashoboka ko wagira ububyutse, uri umucuruzi, uri mu kazi kenshi, ufite inshingano na birantega ibihumbi, ariko ufite umutima ukangutse. Haleluya. Ubwo buzima data yarabutugeneye, kandi yifuza ko dukurira muri bwo, kuko bubyara inyota, kuko buguhereje ikintu kiryoshye utifuza gutakaza. Burya impamvu ibintu bimwe biducika tuba tutaramenya agaciro kabyo, ariko hari ibintu ugira umugisha wo gusogongera, Mana yanjye, ukifuza kutazongera kubitakaza. Niyo wabitakaje urira nka rya sengesho rya Dawidi rivuga ngo kuriya yihanaga baje kumubwira icyaha yakoze, ariko kuriya asaba Imana ngo ntimukureho umunezero w'agakiza. Umuntu utazi umunezero w'agakiza ntiyasenga ari yasengesha, ariko yararisogongeye. Yari azi ko gutandukanywa nuko kubaho kw'Imana ni kubi cyane kuri we kuruta gutakaza ubwami. Mana ishimwe. Ariko tutabisogonye avuga tundindira ubwami, ukamera nka Sawuli, turandinde unyubahiriza imbere y'abatware. Ayi, Imana itugirira ubuntu. Imana ishimwe cyane, idusogongeza ibyo bihe kandi twarabigenewe. Haleluya. Niwitegereza rero nshuti y'Imana mu isezerano rishya, niwitegereza mu isezerano rishya, ahantu henshi uzasanga gusenga, uzasanga byegeranye no gushima. Reka durebe imirongo imwe ngiye gukoresha, yaba hariya twasomye, turahasubira turebe umurongo ubanza n'ukurikira, hanyuma dusome n'ahandi. Ariko niwitegereza mu isezerano rishya uzasanga gusenga byegeranye no gushima ndetse no kuba maso. Ni ibintu nka bitatu bigenda bimeze nk'ibyombatanye. Gusenga rero bitera gushima kandi bigatera n'umutima ukangutse. Haleluya. Dusubiye hariya twasomye mu Batesaloniki ba mbere, rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abatesaloniki igice cya 5, reka mpere ku 16 nongeze ku 18, twari twasomye kuri 17. Rwandiko rwa mbere rw'Abatesaloniki 5,
16 kugeza kuri 18. Ariko murakoze gukunda ijambo ry'Imana. Imana ibibahera umugisha no kurisengeramo. Pastor nahoze numva umusore hano usenga mu ijambo ry'Imana. Byari biryoshye. Imana ishimwe cyane. Hari igihe dusenga nkuko twiyumva nyine no marangamutima n'ibintu byose, ariko hari igihe uvuga uti umuntu kabisa yasobanukiwe Kristo n'icyo arimo akora, ukumva nyine biraryoshye, biranezeza kurushaho ibisanze mu bato. Reka dusome urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike 5:16. Haravuga ngo mwishime iteka. Mugire muti muri Kigali turwaza, dupfusha, tubura akazi, tugira ibyago, si ijambo ry'Imana rirashinyagura? Oya, ibintu ryandika rero bivuga ko rizanabiherekeza, rizanabikorera muri twe. Imana ishimwe cyane ngo mwishime iteka. Ntibana avuga ati mujye munyuzamo. Mwishime iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Ni ukuri hanze ye ntabibaho. Hanze ntiwakwishima iteka, ntibyashoboka, ntibyashoboka. Ugira amafaranga akaza ahetse ibibazo, wakwibyarira akaza ingorane, wakwigirira ibindi byiza, ingorane z'isi nazo zikabazira aho hafi. Ariko muri Kristo ibi bintu birashoboka. Haleluya. Ngo mwishime iteka, musenge ubudasiba, mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Haleluya. Musenge ubudasiba, bizatubyarira no guhora dushima. Imana ishimwe cyane. Nta kintu na kimwe Imana yasabye twebwe abantu cyangwa yaturangiye kitungura twebwe. Iyo umuntu atarabimenya ari uvuga uti Imana yambujije no kwiryohererwa n'ubuzima, yambujije enjoying ubuzima, ariko ahantu hose Imana yakubwiye ati pay attention, be careful, birasuko enjoying ubuzima. Data arabizi neza ko ari wowe byungura, kandi iyo ukoze ikinyuranye nabyo ubihomberamo byanze bikunze. Rero ibintu byose Data dusaba ni twebwe byungura. Atubwiye ngo dusenge ubudasiba, ntiyaraje kutwikoreza ibintu by'imigoko n'imisaraba no kutubuza kunezerwa, ahubwo yarazi ko mu gusenga kwacu ubudasiba ari nabyo bizatubyarira rya shimwe ridakama. Imana ishimwe cyane, kubera ko iyo dusenze ubudasiba duhita tubona ubudahangarwa bw'Imana, tukabona gukomera kw'Imana. Ibizari amaganya bikarekera kuba amaganya, bigahinduka amasengesho, bigahinduka ibintu duhereza Kristo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma iri shimwe rigakunda rikicara mu mitima yacu, ngo mu bibaho byose muhore mushima, kuko ari iby'Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Haleluya. Nanone mu rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 4. Rwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 4 umurongo wa 6. Naho hararyoshye aho ngaho hamwishima iteka. Ariko Abafilipi 4:6 baravuga ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Data yatubujije kuganya, ariko atwemerera kumuha amaganya yacu. Ibyo bintu biratandukanye. Haleluya. Yatubuje kuganya kuko yarazi ko nituganya turi bukomeze twebwe tukabyikorera. Buriya kuganya, gukompreninga, kuvuga ubukana wenda bw'ibibazo byawe ukavuga Mana, ariko Mana urabireba ko nagowe, ariko urareba ni ngewe wakuze ndifubyi, ni ngewe wapfushe mama kare, ni ngewe wapfushe papa, ni ngewe utagira akazi, ni ngewe wabonye diplome maze gukora inshuro zingahe, wakoze zingahe, wakoze nyinshi, muri Mana yari ibizi, ni ngewe wabonye diplome maze ku nshuro ya 6. Yewe Mana nta kintu na kimwe njya mbona kibonetse bwa mbere, gukorera permis ni inshuro zingahe, diplome sinakubwira, ubukwe burabanza bugapfa, kubyara ndabanza gapfusha, ukabitondeka we, kandi koko ibyo bintu babireme. Data yakubujije kuganya, ariko yarakwemerera ngo ibyo bintu bimuhe, kubera ko nuganya wowe uzakomeza kubyikorera, ariko nubimuzanira n'uburemere bwabyo bizakuvaho agutwaze. Haleluya. Kuganya ni ukuvuga nk'ibyo nari mvuze, ariko tubimuzaniye kwambwira ngo nguhaye ubupfubyi bwanjye, nguhaye gutinda kubona diplome kwanjye, nguhaye kubura akazi kanjye, nguhaye gutinda gushaka, nguhaye ibi byose mwami w'abami bincogoza, ndabiguhaye. Numenye igihe uburemere bwabyo bwakuviriyeho. Mana ishimwe. Data yatwandikira yarazi icyo avuga. Nimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima.
Data rero yatubuje kuganya, ariko atwemera ko amaganya yacu tuyamuha. Iyo tuyamuhaye ahinduka isengesho, kandi tugakurwaho uburemere byari bidufiteho. Ariko iyo uganya ugumana uburemere bwabyo, buguma ku bitugu byawe. Ariko iyo yamaganya na bya bindi byakakuganyishije ubimuhaye, bigahinduka isengesho, uburemere bwabyo bukuva ku bitugu. Ni ukuri ukajya ugira amahoro nk'aho watabariwe muri icyo kintu, kandi icyo kintu utari wagitabarirwamo. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Kuganya rero ko ni ukubivuga ariko tukabigumana. Ariko kumuzanira amaganya yacu ni ukubimuha, kandi muri iyo meze nka transaction, muri urwo ruhererekanye aduha amahoro ye tutazi ukuntu tuyakiriye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Nanone mu Bakolosayi igice cya 4 umurongo wa 2, rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Ikolosayi 4:2, haravuga ngo mukomeze gusenga, muba maso, mushima. Navuze ngo ibintu bitatu nabonye bikunda kuba bifatanye mu isezerano rishya: gusenga, gushima, kuba maso, biregeranye. Anga haratubwiye ngo mukomeze gusenga, muba maso, mushima. Kuko iyo duhawe ubwo buntu bwo gukomeza gusenga, bidutera kuba abantu bakangutse, badafite ibitotsi by'umwuka, bari maso rwose, kandi byanze bikunze bizatubyarira nishimwe. Kuko iyo dukangutse ntitubona ibibi gusa umwanzi yaduteje, tubona n'ubuntu bw'Imana bwinshi muri ibyo bibazo, tukabona ubuntu bw'Imana bwinshi muri izo ngorane, tukabona kurinda kw'Imana kw'igitangaza. Ikintu cyose kiguhangayitse uyu munsi ukitegeresheje amaso y'Imana, wabona mwishimwe muri cyo. Ni ukuri waribona. Urambwiye uti vuga nyine wigendere, ntago bizi. Witegereje Imana iguha ayo maso muri uyu mugoroba. Haleluya. Mu kikuriza n'ikikuremereye muri cyo hagati, wabonamo nishimwe, wabonamo n'ukuboko kw'Imana. Ariko hari umwanzi atuzitira, agatwikira amaso yacu muri amaganya, akatwambura gusenga ubudasiba, akatwambura amaso y'Imana, tukabona ibibi gusa. Ukibagirwa ko wabyutse ukagenda, cyangwa bikaba bidafite agaciro, ukajya uvuga tubuse kubaho bimaze iki? Kubaho bimaze iki? Tubibajije abantu bari muri Faisal, tubajije abantu baryamye hano hirya mu bitaro bya polisi, bamenya agaciro k'ubuzima. Cyangwa iyo warwaye, uzarebe iyo warwaye gatoya ukarwara nk'urwara, kamvuga akantu koroheje, cyangwa umutwe, cyangwa umugongo, ukaba waryamye uri muzima ariko ukumva urugingo rurakuriye, ubu koko twabura ishimwe? Umwanzi n'umuriganya. Mukomeze gusenga, muba maso, kandi mushima. Imana ishimwe cyane. Uko dukomeza gusenga bizakangura imitima yacu, kandi ishimwe rizaboneka. Kandi ya conscience, wa mutima womatanye n'Imana uyitekereza, uzagenda ugwirira muri twebwe. Tuzagenda tutakibutswa gusenga gusa mu minsi 40, ahubwo iminsi 40 tuzajya tuba tuje kongera gutyazanya no kongera kwihererana n'Imana, ariko dusanga mu buzima bw'ubusabane na Data turi twenyine. Ubuze abantu bazafashwa mu minsi 40. Nikoko harimo ababitangiye gusenga, ariko bazaza bakomerezaho bazafashwa cyane kuruta ababitangiye uwo munsi. Tujya tunyagwa rero iminsi yo gusenga ikatubera nk'iminsi yo gutangira. Twarangiza gusenga tugahuruduka, tukarambarara, bikaba birashize, tukazongera muri 40 y'ubutaha, cyangwa mu 3 cyangwa mu 21. Simbizi urusengero rwahamagaye, ariko sibwo buzima twagenewe. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Reka nsome n'ahandi hanyuma tubone gukomeza. Abefeso 6:18. Iyi mirongo nayivangiye kugira ngo idutere gutekereza icyo gusenga ubudasiba, uburyo bituzanira ishimwe, uburyo bidukangura bikaduha kuba maso. Abefeso 6:18 haravuga ngo, kwandiko Pawulo n'Itorero rya Efeso 6:18, haravuga ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugume rwose kuba maso, musabire abera bose. Dusengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Haleluya. Iyi nyifatiro yo gusenga ubudasiba izagutera kuba maso, izagutera no kuyikuraho ukagira ishyaka ryo gusabira abandi bera. Iyo ubusabane
bwatuzimanye, ibyifuzo bigarukira kuri twe. Uba wumva ari wowe ndushyi yonyine ba ku isi, kumva ni we muntu wagowe, isengesho rigahita ribana rigufiya, kuko buri umuntu asengeye ibyifuzo byonyine biza hano mu mubiri itarirangira. Mpita mvuga ngo Imana irinde umugabo wanjye, imuha akazi keza, indindira abana, ibahe gutsinda mu ishuri, ibahe gushaka, harya nanjye ubw'impeke bihita birangira. Isengesho rihita riba rigufiya kuko umutima wagarukiye kuri njye. Ariko iyo tugize umugisha tukagira iki cyifuzo cyo kwifuza gusenga ubudasiba, Mana ishimwe cyane, bizantera kuba maso kandi bizampa kubona umutwaro no gutunga umutima wa Kristo afitiye abandi bantu, hanyuma mbashe kuba umuntu wingingira abandi. Ntushobora kwingingira abandi ngo ubure amagambo yo gusenga, ntibishoboka. Iyo utijwe amaso ya Kristo, umutwaro w'abantu, umubabaro wabo uhinduka uwawe. Ubabazwa nuko bameze nabi, ukababazwa nuko badafite Kristo, ukababazwa n'ibyago n'amakuba yabyo. Wabona umuntu wasinze ntuvuge ngo kirase ni igiki, ukabona ko n'ubugingo burimo burimbuka. Wabona inda ihagaze ku muhanda ntuvuge ngo biriya bintu ngo byarananiranye. Oya, ugagira umutima wa Kristo kuri abo bantu. Uwo muntu rero ntashobora kuba mu bitotsi by'umwuka, azahorana ububyutse kuko umutima wa Kristo ugenda ugwirira muri we. Mana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Dusengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinyiga, kandi kubw'ibyo rwose tukomeze kuba maso dusabira abera bose. Mana ishimwe cyane. Haleluya. Ubu buzima rero budufasha kudakubitwa hasi. Iyo ibitekerezo byacu bitangiye gusa nk'ibigiye kuganya bwa buzima twifuza bwo gusenga ubudasiba, twari tugiye gutwikirwa no kubunza umutima no guhangayika, bihita bitworohera kubihinduramo isengesho. Mana ishimwe cyane. Kandi no mu bigoye ducamo ntidushobora kubura ishimwe, kubera wa mutima ya conscience intera kumva kubaho kw'Imana bugufi bwanjye. Mana ishimwe cyane. Bituma udakubitwa hasi, ishimwe riraboneka mu mutima wawe. Nkuko utagendana na wa munyacyubahiro ngo umukureho amaso, ngo wirengagize ubushobozi bwe n'imbaraga afite, ni kuko gusenga ubudasiba kutubyarira kumva kubaho kw'Imana bugufi bwacu no guhorana nako. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Gusenga rero ku buzima bwacu abari muri Kristo Yesu nicyo kintu kigomba kubanguka, niyo sekuru ya mbere, nibwo butabazi bwa mbere, nibwo buhungiro, nicyo cyiyumviro kigomba kubanguka mu mutwe wanjye imbere y'igikorwa icyo ari cyo cyose gitambutse imbere y'ubuzima bwanjye. Ukibyuka, ukijya kuryama, ukibona ikigoye, ukibona icyiza, gusenga nicyo kintu kigomba kubanguka mu bihe byiza cyangwa se mu bihe bibi. Mu mutwe wacu iyo dufite kwa gutekereza kugumye kuri Kristo, tucyumva kwa kuhakwe bugufi bwacu, gusenga bihinduka ikintu kitubangukira. Ubona icyiza gusenga kukaza, wabona ikibi gusenga kukaza, wabona ikigoye gusenga kukaza, yewe wabona n'icyoroshye gusenga kukaza. Haleluya. Ntago biduhindukira cya gikoresho twitabarisha ariko twabanje kugerageza iby'imbaraga zacu byose, kugerageza abo tuziranye bose, guhamagara telefoni zose. Oya, biduhindukira kubera wa mutima uhoze kuri we, uhoze ku kubaho kw'Imana, biduhindukira gusenga, bihinduka ikintu kitubangukira. Mana ishimwe. Biba muri twe, birihuta. Haleluya. Kandi turabikwiriye kandi turabikeneye. Kubura rero ubu buzima bidutera kwishingikiriza kuri twe ubwacu, tukishingikiriza ku mbaraga zacu, yewe cyangwa tukareba n'intege nke zacu, tukabona uburyo tutazigera tubishobora. Erega bura kwishingikiriza kuri twe ntibivuga ku ruhande rw'imbaraga gusa. Hari igihe umuntu yishingikiriza kuri we ku ruhande rw'imbaraga, ariko hari n'igihe areba intege nke ze, agahita abura ubuntu bw'Imana, agahita abona uburyo ibyo bintu bitazigera bikunda, agahita abona uburyo bitazigera bishoboka. Kubura ubu buzima bufite kwa gutekereza kugumye kuri Kristo, kumva kubaho kwe, bizadutera kwishingikiriza kuri twebwe ubwacu. Niba afite imbaraga nzishingikirijeho, niba ari igice cy'intege nkeya nazo nzihanga amaso, mbura ubuntu bw'Imana bujya bushoboza abantu. Bite mvuga ngo ibintu ntabwo byashoboka, sinanesha iki cyasi sinagitsinda, iki kibazo ntikizigera kirangira. Muri ubu buryo kwishingikiriza kuri twebwe ari bibi. Ariko gusenga ubudasiba, mwibuka ko ni wa mutima wagumye kuri Kristo, bizadusunikira ku kwishingikiriza ku Mana no guhorana ubusabane nayo. Reka dutekereze gatoya ku kantu ko guhumeka.
nkuko guhumeka utabitekereza. Ubu twese hano turimo turahumeka, ariko nta muntu urimo gukora imibare ngo abare ngo 1 2 3 ngo ngiye guhumeka. Ntawe. Turahumeka tutabitekerejeho. Nibwo buzima bwacu. Mwuka Wera turamusaba, tubimwingingire, unabyifuze ko ubuzima bwo gusenga, ibi Paulo yatinyutse akandika ngo musenge ubudasiba. Turamusaba ngo ubu buzima buhinduke ubwacu, kuko twarabugenewe. Nkuko utarimo kubara ngo ngiye guhumeka, ngiye gusohora umwuka, ngiye kuwinjiza, niko natwe bagize umugisha wo muri Kristo Yesu. Nibwo buzima bwo kwiyambaza Imana, kuvugana nayo mu gatoya no mu kanini, nibwo buzima twagenewe. Kandi ubwo buzima buhereza abana b'Imana guhorana ubuzima butoshye muri Kristo, butagumwuma, budatsindwa n'amakuba n'ibyago, butanatsindwa n'icyaha. Muzi impamvu dukora ibyaha kandi dukunda Imana? Ya conscience yuko Kristo turi kumwe turayitakaza. Nese waba uri kumwe na Kristo ugasambana, uzi impamvu usambana? Ntumubona, ntumwumva, ameze nk'udahari. Uzi impamvu nakwiba cyangwa nkagambana cyangwa nkanga umuntu, nkamwanga rwose nkagera kure? Kristo ntago mwumva, ntitwegeranye. Ariko niba umuntu adatinyuka gusambana ari kumwe n'umwana w'imyaka 6, umuntu atinyuka gusambana ari kumwe na Kristo, ntago byashoboka. Ariko ntago amwumva, ntamubona, ntibari kumwe, amubereye Imana yakuri. Ariko turinginga Imana y'imbabazi. Haleluya. Turasaba Umwuka Wera twahawe kugira ngo aduhe uyu mutima usabanye na Kristo bihojejeho. Ubuzima bwo gusenga ubudasiba buduhindukira ubuzima. Wa mutima ubona Kristo mu biri byose, wa mutima wumva Kristo ahantu hose no mu buryo bwose, bizakubyarira imbaraga mukundwa zo gutsinda ibyaha no kuba hejuru y'imibabaro. Haleluya. Ndahamya ko abantu bagendana n'abantu bakomeye, bagendana wenda n'abakuru b'ibihugu, hari ibintu baba bazi neza ko bidashobora guhagarara mu nzira yabo. Yesu ashimwe cyane. Hari umuntu twahuye ubundi yari yaheze muri ambuteyage, noneho turimo duseka tuganira, avuga ati kumana atuzi ko nanjye nihaye kuza nkaho ndi nk'umukuru w'igihugu, nta ambuteyage ngira ngo sinari nazibaze ko ntari ziri buntangire. Noneho diza duseka ukuntu abakuru b'ibihugu baba batazi ko za ambuteyage zibaho. Mwese traffic ntayo bazi. Kuko bajya gucaho inzira zakubuwe, tuhagaze hirya no hino tunabyishimiye kubabona barenga. Ari igihe ubugira ngo uri bumubone. Kubera icyubahiro bahawe n'Imana n'imyanya bahagazemo, hari ibintu biba byakubuwe byavuye mu nzira hakiri kare. Ndakwifuriza ubu buzima kuko warakijijwe. Imana ituye muri wowe. Haleluya. Mwuka Wera ari imbere muri wowe. Data nifuje ko yaba Imana yakure, uzahura nayo mu minsi 40 y'amasengesho, 40 yarangira ugahita uzima, ugahita ukonja. Reka da, ubu buzima bwo gusenga ubudasiba nubwo buzima bubana n'Imana buri munsi, bufite umutima uri kuri Kristo buri munsi, kandi twabigenewe twese. Ntago ari iby'abantu bari speciale, ni iby'abana b'Imana twese. Haleluya. Nkuko Kristo nta muntu wamukwemeje, ni Umwuka w'Imana wakwemeje. Wakwemeje icyo Kristo yagukoreye ku musaraba Golgotha, ubyemera nkaho wari uhari kandi utari uhari. Haleluya. Umwuka Wera watsangiye uwo murimo wo kutwereka Kristo nkuko twaririmbaga, arahari kugira ngo akomeze amuhishure buri munsi mu buzima bwacu. Uwo muntu rero ufite iyo conscience, ufite uwo mutima uri kumwe na Kristo, nta bwoba bw'ubuzima yagira. Nkuko abagendana n'umukuru w'igihugu basanga ari ibintu bitaba mu nzira yabo kubera gukomera bafite. Bakundwa igituma itorero dufite intege nkeya nuko twatakaje ubwo buzima. Ntago tubwumva, ntitubufite, nyamara nibwo twagenewe. Haleluya. Yesu ahagaze imbere y'abamwica, uramutegeka yaramubwiye ngo wari uzi ko mfite ububasha bwo kukwica cyangwa kugira gute? Kugukiza. Harya yari Pilato yarindi. Wari uzi ko mfite ububasha bwo kukurekura ugakira no kugutanga ugapfa. Aramubwira ngo nta kintu wabasha gukora utagihawe n'ijuru. Haleluya. Abigishwa ba Yesu baherutse ubwoba bataruzura Umwuka Wera. Bamaze kuzura Umwuka Wera, hehe n'ubwoba. Ni wari kubakangisha urupfu kuko baga biteguye gupfa bakisangira umwami wabo. Ni wari kubabuza kuvuga ubutumwa bwiza kuko bari bazi ko ari cyo babereyeho. Nta gikangisho namba
igituma dufite intege nkeya nuko twatakaje ubuzima. Ntago tuzi ko Imana iri muri twebwe, ntago ibitekerezo byacu biri kuri yo. Nyamara turi mu gihe Imana iri present, ihari kuruta ibindi bihe byose. Mu isezerano rya kera Imana yarasuraga, ariko uyu munsi Imana yaraje ibana natwe. Haleluya. Ntushobora kugira uko gutekereza ngo uhinduke umukristo utsindwa, ngo uhinduke umukristo w'intege nkeya. Nibibaho uzagira imbaraga, ugira akantu kenda kumera nk'ubwiyemezi. Mbuze uko nkavuga ariko ntibiba ari ubwiyemezi, kuko Kristo agwiriraho tugenda dupfa. Uko rutansa apfa niko Yesu yuzura, uko rutansa abaho niko Yesu aburizwamo, nuko bimera. Ariko uzagira, Mana yanjye, ikintu cy'igikonfidensi, ubushizi bw'amanga. Voila, uzagira ubushizi bw'amanga. Ujye umera nk'aho isi yose uyigenga, uyiyobora, kandi utayobora n'umudugudu, ariko ufite ubumana muri wowe. Haleluya. Igituma umuntu adukangisha amafaranga tugakangika. Amafaranga ni meza, akora ibintu byinshi byiza. Ariko igituma umuntu yagukangisha akakwereka ko yakugura, nawe ukajya wumva wagurika. Kumva niwe ugutunze, nudasambana uri byo muri ako kazi akwirukana. Nakwirukana ugende wemanye kubaha Imana, ugende wemenye, usohoke bakwirukana ugende. Kandi Imana nayo icyo nyikundira, siko iteka iseruka ngo ikurengere. No kwa Yosefu ntiyaserutse ngo imurengere. Yaracecetse baramubeshyera, iraceceka baramufunga, birakunda. Umugore aririza, birakunda. Potifari agira ngo nibyo yareba amarira y'umugore, ariko abagore barira batarize Imana bababarire. Hanyuma Imana iraceceka, baramufunga, abavandimwe baramugurisha, birakunda. Imana iraceceka kandi ari agasore kayubaha Imana irigenga mu byemezo byayo. Ntuzavuge ngo Mana ngo dore ngo ntiwandengeye muri bya 10 natanze. Wabitangaga wabihawe nande? Siyo yari yabiguhaye? Urayiguriza se ko ari yaguhaye mbere? Ngo uvuga ngo n'amasengesho y'imisi 40 maze gukora, nagira ngo mbere ko imisi 40 ni wowe yungura. Imana nta rungu ifite mu ijuru. Nta rungu nitwe tubyungukiramo bakundwa. Tubyungukiramo iyo twasenze turahembuka. Harigema numva ndushye n'amatwi n'umusatsi ngumva hose hararushye. Nasenga ngumva ndahembutse. Nitwe tubyungukiramo bakundwa. Hani gihe wenda gusezera ku Mana umva hari ibintu ugiye kwisezeraho, ariko wasenga ugahembuka. Tuba twumva ubuhamya bw'abantu ngo bakoze amasengesho kujya gusezera Imana, akafata Imana umuntu nje kugusezera, ariko yahagera amashimwe akaba menshi, imbaraga zikagaruka. Rero Imana nta rungu ifite no uzabyungukiramo. Garuka dukomeze. Haleluya. Shuti bakundwa, iyi nyifato yo gusenga ubudasiba cyangwa guhoza umutima kuri Kristo ni twebwe tuyungukiramo. Kandi nagira ngo ubwire ngo si abantu bari speciale, nagira ngo uyu mugoroba ubirekarame turimo dusenga, n'umugabane wacu bari muri Kristo Yesu. Twese umuntu ashobora gukurira muri byo cyangwa se akagwingira, ariko birahari, yarabihawe. Utarakizwa ni utarabihawe, kandi utarakizwa yakizwa n'uyu mugoroba. Yesu amutegeye amaboko. Haleluya. Mana ishimwe. Gusenga rero ubudasibazo yadusunikira kwishingikiriza ku Mana no guhorana ubusabane nayo butoshye. Nkuko guhumeka utabitekerezaho, niko wari waragenewe kubaho ubwo buzima busabana n'Imana utabanje kubitekerezaho. Haleluya. Gusenga ubudasiba nuko bitumereye. Hanyuma bakundwa, iyo twatakaje ya consciousness yo kubaho kw'Imana muri twe, ngo bintere guhorana ubusabane, ntangira gupfa. Nubwo mundeba mpagaze ariko mba ndimo mpfa. Nkuko utabasha guhagarika umwuka ngo ntuhubeke, iyo ugize n'ikintu kiguheza umwuka utangira gupfa. Buryo buri mupfa, kandi gikomeje kikawuguheza wapfa nyagupfa. Niko iyo twatakaje ya consciousness, kwa kubana n'Imana guhojejeho, dutangira gupfa. Kandi umuntu ashobora gupfa abwiriza akamara umwaka, akamara 2, akamara 5, ariko ari mwapfa. Aririmba ariko ari mwapfa. Kubera kuko gupfa ntabwo guhita kugaragara inyuma. Ariko iyo umuntu wigeze gusogongera ibihe byiza n'Imana, warabyumva imbere ko ari ikintu yatakaje. Ariko iyo yaje akadukurikira mu kigara atarigeze agira n'ubwo busabane, abazi ko twese turi abantu bigirisha bitanabaho, kuko ntiyarabisogongera, kuri we ntibibaho. Kuri we kubaho kw'Imana, biriya Dawidi yasengeye ngo ntunkureho umwuka wawe, ntabyazi, ntiyabyigeze. Kuko ubu kuba mu gakiza biraryoshye. Ubu kuba muri itorero ryanyu ryiza rivuga ibyongereza, ari project, ibintu bisa neza, biraryoshye. Kuba mwangire kandi biraryoshye. Itorero rya kera twasanzemo ba papa,
hari igihe uri nka generasiyo ya 4 y'agakiza ukomoka ku bantu bakirijwe igahini, ibyo bintu ntibyiyubashye. Ibyo bintu ntibiryoshye. Tari umukuyakuya gutyo utazi n'indirimbo zo mu bitabo, uri umuntu ubitinze mu byo bintu biriyubashye. Kuza kubishakamo umugeni biriyubashye, niyo atarakizwa ariko nawe afite ikinyabupfura. Cyangwa umugabo akaba adakishwa ariko afite uburere bwo mu Anglikani bumuherekeza bumugira umugabo mwiza utajagarara. Biba biryoshye. Ndetse ko nyine bidakiza ariko biba biryoshye. Icyo navugaga rero bakundwa, ubu buzima nk'uko iyo utangiye ubona gufasha amazuru akagufunga guhumeka upfa, niko umuntu wigeze gusabana n'Imana akabisogongera akagira wa mutima namuhora kuri Kristo, agahora yumva Imana asabanye nayo, bimeze nka kwa guhumeka, iyo bitakaje atangira gupfa. Agapfa wenda aririmba, agapfa wenda abwiriza, bitarahinguka inyuma, bitanagaragara, ariko we imbere muri we arabimenya. Iyo yabyigeze, utarabyigeze nkuko nari mvuze ni utabimenya. Muranyumva bakundwa? Imana ishimwe cyane. Ikibabaje rero nuko akomeje guhezwa umwuka, nkuko iyo umuntu bamuhejeje umwuka yapfa, uwo muntu rwa rupfu rugeraho ntirubimwe imbere gusa, rukazagenda rugaragara n'inyuma. Imana itugirire imbabazi. Gusenga ubudasiba natwe nuko bitumereye nko guhumeka, nibwo buzima bw'abari muri Kristo Yesu. Ariko iyo twatakaje uyu mutima usabanya na Kristo bihojejeho, uyu mutima watakaje kubaho kw'Imana, ngatakaza bwa busabane buhojejeho, ugenda upfa, ukabona umuntu arapfuye. Byazajya nyuma y'igihe ukabona none umuntu arapfuye nyagupfa. Simvuga gupfa mu mubiri, ukamubona ibyo rero avuyemo yabisubiyemo, umunezero w'agakiza yarawutakaje, gutinya Imana n'igitinyiro cy'Imana yagendanaga kitagihari, n'ibyaha yari yararetse akabisubiramo. Ntago burya yapfuye urya munsi twamubonye yasinze, nta nubwo yapfuye urya munsi twamubonye yasambanye, nta nubwo yapfuye urya munsi avuga ko atakibabarira abantu kandi ari we watwigishaga imbabazi, nta nubwo yapfuye kiriya gihe byahingutse inyuma, ariko amaze igihe apfa, amaze igihe ahezwa umwuka kubera gutakaza kwa kumva Imana bugufi bwe, bwa buryo asabana n'Imana ahojejeho. Niko guhumeka k'umukristo. Gusenga ubudasiba nibyo biturindira ibyo twahawe, nibyo biturindira usabane dufitanye n'Imana ituye muri twe, ari umwuka wera. Bakundwa, ni warigeze kugira ibi bihe ukabitakaza, nagira ngo nkubwire inkuru nziza ko Imana ijya ibitugarurira. Umwanzi ntakubwire ngo nuko rero ngo niko bigenda, ngo nuko babaho nyine, ngo ubwo nyine ngo byaranze. Oya, umuntu wigeze kunezezwa n'agakiza by'ukuri yatakaje umunezero w'agakiza. Nicyo kintu cya mbere kibiha mu buzima. Amafaranga nta muryohera, kubyara ntibimuryohera. Umuntu utarabisogongera we ntabyo azi, kandi baba bari muri twebwe, abo nta kundi twabagira, n'ubuntu bw'Imana bwabageraho. Bo baba bazi ko iyo tuvuga ngo kubaho kw'Imana ngo nuko agaciro, baba babona ari ibintu by'ibipindi turimo. Ntabwo byose ni ibiki? Se byandutira amafaranga, se byandutira ikindi cyose kinezeza umubiri we, kuko ntabyo azi. Ariko ndakwinginga kubw'imbabazi z'Imana, nkwibutsa ko ubuzima bubaho, nkwibutsa ko nubwo tugeze mu gihe cya nyuma gusabana n'Imana ubudasiba bigihari, nkwibutsa ko nubwo ufite akazi kenshi cyangwa watakaje uburyohe bw'agakiza ubereho gukora imirimo gusa. Erega hari igihe turuhira muri iyi mirimo yitwa iy'Imana, umuntu agahinduka indushyi y'umubwirizabutumwa, indushyi y'umushumba, indushyi y'umuririmbyi, aririmbira uwo badasabana, abwiriza uwo batabanye neza. Ibyo bintu birabiha, si wo mugabane wacu. Bikakubera umutwaro, ukabijyamo kuko none se wagira uti nutaza bazakubaza aho wagiye. Ukabijyamo kuko udafite hano wabikwepera, ariko ugize nk'Imana ukabona nka buruse yo kujya hehera mu Burusiya, wabasezera nta hantu mwazongera guhurira. Hari abantu b'Imana twajya tuganira nyuma ya Covid, bavuga ati Imana yatugiriye neza idusezerera mu kinyabupfura, turigendera nta nkurikizi. Hari igihe tuba mu mirimo kubera gutinya icyo muzatuvugaho, ariko Imana ibiturindi. None ngo Covid rero ngo yari isezerera Imana mu kinyabupfura, nta mukristo uzamubaza ati pasiteri wagiye he? Data tugaruye mu munezero w'agakiza, atugaruye mu buzima bwo gusenga ubudasiba. Haleluya. Ntiwemere gukomeza upfa umeze nk'umuntu barimo binika mu mazi arohama,
ubwo buzima si umugabane wawe. Haleluya. Wagenewe gusabana n'Imana, wakeneye kumva kubaho kw'Imana. Mwibuke bakundwa ko igihe twakizwaga hari havutse umuntu mushya muri twebwe, cyangwa se hari hazutse, yarazutse ko yari yarapfuye, mwuka wanjye wari upfuye cyangwa se wari uvutse uko nari mvutse mbyawe ubwa kabiri. Uwo muntu waje imbere muri njyewe yaje ari uruhinja rwo mu mwuka. Umuntu wakijijwe nubwo yakizwa afite imyaka 50 ni umwana mu mwuka we. Uwo muntu wavutse, uwo muntu wazutse se, uwo muntu uje ari uruhinja aje guhangana na kamere y'icyaha iyoboye uwo muntu imyaka myinshi. Niyo mpamvu gusenga no gusabana n'Imana no kuguma kwizera Imana bihinduka urugamba, kuko habaye urugamba hagati y'abantu babiri. Umwe ushaka gukunda ibyo mwuka akunda, n'undi wanga cyane ibyo mwuka ashaka. Urwo rugamba ruba rubaye. Umwe aracyari muto, undi amenyereye kubaho yigenga, yiyobora. Niyo mpamvu gusenga, kuko ushaka kwibaza ariko se kuki bidakura ngo bimanuke nk'amazi, kuki bidatemba nk'amazi? Nuko ni intambara. Gusenga ni intambara, ni urugamba. Nabo bantu babiri baje guhangana. Umwe arashaka gukora ibyo mwuka ashaka, undi nawe abayeho abibangamira imyaka myinshi, uje gutangira kumurwanya. Urugamba rero gusenga bigahinduka urugamba. Harimo kamere ebyiri, iyanga ibyo mwuka akunda n'indi irimo gushaka kwitoza kubishaka, urugamba rukaba ruravutse. Niyo mpamvu rimwe na rimwe mu mutima twumva dushaka gusenga ariko mu mubiri ntitubishobore. Ukagambirira kwiyiriza ariko byagera saa 4 kabivamo. Abantu bamaze kwiriza mugeze ku munsi wa kangahe? Mwagiye abantu bamaze kwiriza iminsi 22 Imana ibaha umugisha. Ababigerageje byagera saa 4 akagira ngo inzara yose yo mu Rwanda yaje muri we. Imana ibakomeze, ejo mubyuke mukomeze urugendo. Nimuhumure n'urugamba, nimuhumure. Ntugahita ubireka ngo urumva ngo ngiye ngo ku munsi wa 20 ngo byaranze ngo rekeraho. Oya, wasitaye ariko byuko ukomeze urugendo mukundwa. N'urugamba, n'urugamba. Hari n'igihe abantu bibwira yuko ababitoza abandi bo batajya bicwa n'inzara. Yesu iranyica. Nkavuga Mana ndengera undenza aha, kuko sinshaka guhemukira abo tugendana. Wumva ukoze nk'igihe yari isengesho no rifatanyije nk'uko mufatanyije, n'ukuri ubuhemutse. Byo wishyiramo agategeko ko urimo uragendana n'abandi. Ari ayawe wenyine wenda urabuhemukiye mwuka w'Imana wari wasezeranyije wenyine, ariko none iyo dufatanyije n'abandi Imana itugirira ubuntu. Rero nta muntu udasonza kereka urwaye cyangwa wagiriwe ubuntu bwo kuba delivery ku biryo akabibohokaho cyane cyane. Ntago babaho. Narabumvise abantu bambwira ko batajya bagira ikibazo cyo kwiriza. Niba bambwiza ukuri simbizi, ariko birashoboka. Hari abantu barenga ahantu rwose, ariko nanyabwira ngo ni urugamba. Ariko wicogora kubera iki? Umutima urashaka ariko wa mubiri utsikamiye no wa muntu wa kera we ntashaka ikintu cyose cyakwegereza Imana. Bihora rero urugamba, ariko ni urugamba rushoboka kuko umwuka wera ari kumwe natwe. Imana ishimwe cyane. Azambe byanditswe bibiri hanyuma ngari ku musozo muri Mariko 14. Abigishwa ba Yesu bagombaga, banashakaga gusenga, barabigombaga, banabishaka, ariko birabananira. Muri Mariko 14 bigarukamo n'ahandi kenshi mu butumwa bwiza 37 na 38 ngo arazasanga basinziriye. Abo basinziriye rero basabye ko basengana. Arazasanga basinziriye, abaza Petero ati, Simoni urasinziriye? Harya ntubashije kuba maso n'isaha imwe? Simoni mugenzi wacu rwose ntiyarabashije kuba maso n'isaha imwe. Ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima ni ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Nitutagira ubuzima busenga ubudasiba, amoshya azatubasha. Muri iyo Bibiliya ivuga ngo uwibwira ko ahagaze yirinda atagwa. Umuntu wese yagwa, umuntu wese yacogora, umuntu wese yatakaza umunezero w'agakiza, yatakaza ibyishimo by'umwuka wera. Umuntu wese yagabanukirwa. Uwahoze udukomeza yakenera gukomezwa, yacogoye. Ariko gusenga ubudasiba bizaturinda amoshya, bizaturinda ibishuko, bizaturinda gukamuka, bizadutera guhorana itoto, bizatuma amagambo y'Imana akomeza kuba mazima muri twe. Niyo mpamvu iyo umwanza gutera, ikintu cya mbere ashaka gutera ni igicaniro cy'amasengesho mu mutima wawe. Kuko iyo akuzimije, aya magambo yari ubuzima kuri wowe yaragenda agahinduka impapuro. Ukabura icyanditswe na kimwe cyagufasha, ukabura icyanditswe na kimwe cyaguhembura, ukabihirwa n'ibintu byose byahoze bikuryohera. Umwanzi n'umuriganya mu bintu bya mbere ashaka kutwambura ni ukutubuza gusenga ubudasiba.
no kutwambura igicaniro cy'amasengesho mu mitima yacu. Nagira ngo nkubwire ngo kuri twese n'urugamba, nta babisigiwe by'umwihariko, nubwo koko habaho ubuntu bw'Imana buhamagarira abantu ibintu bitandukanye, ariko abizera twese twahawe ubuntu ubasha gusabana n'Imana ubudasiba. Ariko ntibibagirwe ko ari urugamba. Mutima urashaka kuba ari muri Kristo Yesu, twese umutima ushaka kugirana imbere n'Imana, ariko umubiri ntubishaka, ntunabibashije. Ariko unesha ari muri twe. Imbaraga rero zo kunesha urugamba ziva hehe? Hanyuma soze, nta handi ziva bakundwa, zikomoka mu kanwa kuwanesheje. Imbaraga zo gutsindira urugamba, nshaka gusenga ariko simbishobore, kugira ngo ngumane ku gutekereza kwa Kristo. Uyu mutima uhora utekereza kuri Kristo, wumva kubaho kwe. Imbaraga nta handi ziva mu kanwa kuwanesheje. Haleluya. Amagambo ya Kristo bakundwa si amagambo asanzwe. Yohana ku kirwa cya Patimo mwiyerekwa, akaba ariho nkoresha, uze gusoma igice cyose kugira ngo uryoherwe. Genda soma hamwe Byahishuwe igice cya mbere, kamere kuri 12, kubwo impamvu z'umwanya tugeze kuri 16. Byahishuwe Yohana igice cya mbere 12 kugeza kuri 16. Ariko kuvugishwa n'Imana biraryoha. Haleluya. Usabe Mwuka Wera yongere aguha ibihe byawe byo gusenga. Niba utarabyigeze arabitanga. Mwatangirana n'uyu munsi, wakwifuzura mutima usenga ubudasiba. Wakwifuza ko gusenga bikubera ubuzima. Wakwifuza ko ubusabane bwawe na Kristo bwongera bugatohagira, kandi Mwuka Wera arabifite ku bwacu. Byahishuwe 1 kuva kuri 12. Ngo nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavuganaga nanjye. Ngo mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza 7 by'izahabu. Ngo kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu, yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umusatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa nka sheregi. N'amaso ye yasaga n'ibirimi by'umuriro. Ibirenge bye bisa n'umuringa w'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda. N'ijwi rye ryari rimeze nk'iry'amazi menshi asuma. Mu kuboko kwe kw'iburyo yarafashe inyenyeri 7, mu kanwa ke havamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi. Ndagira ngo iki kintu kibe kizima mu mutima wawe, kizirikane. Mu kanwa ke, mu kanwa ka Kristo havagamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi. Mu maso he hari hameze nk'izuba iyo rityaye. Imbaraga z'abera ziva he? Ziva mu kanwa kuwanesheje. Haleluya. Ijambo rya Yesu rimeze nk'inkota ityariye amugi yombi. Mwuka Wera nakuremamo inyota yo kwifuza gusenga ubudasiba, ijambo rizongera ribe rizima. Ryakubanye impapuro rizongera ribe rizima, ribe rizima muri wowe. Haleluya. Mu kanwa ke havagamo inkota ityaye ifite ubugi impande zombi. Mu kanya ba Petero basabwe gusenga, umutima urabishaka ariko umubiri ntubishoboye. Iyi nkota iyo tuyemereye ikinjira mu buzima bwacu, iraza igatandukanya, nkuko umwanditsi w'Abaheburayo yatwandikiye, igatandukanya umwuka n'ubugingo. Ngo ikinjira igacengera mu musokoro no mu magufwa. Itugenzereza ite? Iraza igakeba ibikohwa byari bitwikiriye rutanse ngo adasenga. Iraza igakeba iby'intege nkeya. Iraza igakeba gutsikamirwa kose kunyambura gusenga. Haleluya. Kuko si amagambo y'abantu, ni ijambo ngo rimeze uku nukugereranya, rimeza nk'inkota ityariye amugi yombi. Haleluya. Wananiwe gusenga, kwiriza ntibiryoshye, ubuzima bw'agakiza urimo rasunika, ijambo ry'Imana ririhagije ngo ryongere rikuzure inshuti y'Imana, ryongere kugarema ubuzima data yagufatiye. Nuru wo guherekeza abandi, nawe wakumva ijwi ry'Imana, nawe wasabana n'Imana. Ubusabane bwawe n'Imana bwakongera bukaba buzima, ukaryoherwa n'urugendo rw'agakiza. Niba hari ikintu kibiha nukuba mu gakiza umuntu adafitanye ubusabane na papa, birabiha. Bizahani bikuryohera kuko warasogongeye, ariko no mu Mana nturyohewe kuko urumagaye, urapfuye, umeze nka wa muntu barimo baheza umwuka. Umuntu barimo baheza umwuka ntakameze neza, nta mbaraga afite.
nandi ikindi kintu abasha gukora, kuko umfunze amazuru n'umunwa nta kindi kintu abasha gukora. Mpita ntakaza capacity zose kandi nzifite. Maboko ndacyayafite, maso ndacyafite, amaguru ndacyafite, ariko nushoka kumfunga umuka ngo mbashe kwirukanka. Niyo mpamvu umwanzi kinarwanya n'ubuzima bwacu bwo gusenga, kuko iyo butwambuye capacity zindi zose zirapfa, ubundi bushobozi na potential twahawe n'Imana burapfa, bukamera nk'ubudahari kandi buhari. Mwami Imana ari kumwe natwe kugira ngo yongere dukangure, wongere wifuze ubu buzima. Haleluya. Mwanditsi w'Abaheburayo igice cya 4:12 ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima. Abaheburayo 4:12 kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta bw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura iby'umutima wibwira ukagambirira. Haleluya. Rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta bw'inkota zose. Sinzi by'umwanzi yagutwikirije n'ibyo yakuziritse ngo udasabana n'Imana, utagwiza imbaraga za Kristo muri wowe, udahinduka Imana yakugeneye kuba we, utanezerwa n'urugendo rw'agakiza, ariko ijambo ry'Imana rihagije ngo rikebe rigutandukanye n'ibyo ngibyo. Haleluya. Paulo yaratwandikiye hahandi yanditse mu Efeso igice cya 6, reka nsome umurongo wa 17, reka nkoreshe Bibiliya ijambo ry'Imana. Abanyefeso 6:17 ngo mwambare ingofero y'icyuma ariyo gakiza, kandi mwitwaze inkota muhabwa na mwuka. Abasobanuzi ba Bibiliya babikora neza ukumva uranezerewe. Mwambare ingofero y'icyuma ariyo gakiza, mwumve bakundwa, kandi mwitwaze inkota muhabwa na mwuka, ariyo jambo ry'Imana. Muri make umwuka w'Imana uwaremye ijuru n'isi, utegeka byose, yaraje arampereza, araguhereza ngo kandi mwitwaze inkota muhabwa na mwuka, ariyo jambo ry'Imana. Uzi kugira ngo umwuka ampereze inkota nzarwanisha, ngewe nyiyoberwe ko ari inkota sinyifate se? Mwanze n'umuriganya yatumye amagambo y'Imana yamburwa ubumana hetse, kugira ngo duhinduke abantu basanzwe kandi tutaragenewe guhinduka abantu basanzwe. Bakundwa, turi intumwa mu cyimbo cya Kristo. Ijuru ryaratinyotse twebwe abantu b'intege nke, riradutuma. Kristo aravuga ngo uko data yantumye niko namwe mbatumye. Atayoboye intege nke zacu, atayoboye kunanirwa kwacu, ariko yari yizeye iki? Yari yizeye imiyoboro yadushyiriyeho gusabana n'Imana, kwakira imbaraga z'Imana, harimo gusenga. Yari yizeye mwuka w'Imana muri twebwe, yari yizeye inkota duhawe na mwuka ko tuzayikoresha tugahinduka abagabo nyabagabo bo guhamya Kristo kugeza ku iherezo ry'urugendo. Yari yizeye ubuzima bwashyize muri twebwe kugira ngo tuzakomeze kugendana n'Imana kugeza mu masaziro. Ariko kuko twatakaje gusenga ubudasiba, wibuke kiriya gishushanyo cy'umuntu bafunze umunwa n'amazuru. Umuntu bafunze umunwa n'amazuru ntitumenya niba ari umuhanga cyangwa ari umuswa ko ntagiye kuvuga, ntitumenya niba azi kwirukanka kuko ntari bubishobore. Tuyoberwa icyo yabasha kuko isoko y'ubuzima bwe bayifunze. Iyo dutakaje buriya buzima bwo gusenga ubudasiba, nyine tugira intege nke. Uzatubona turi mu byaha, tubone turimo gutukana, tubone nta mpano z'Imana zitugaragarire, mugire ngo niko turi, ariko ntago ariko turi, ahubwo isoko y'ubuzima yacu nuko irazibiye. Bareke dusenge, dusabe data atugarukeho. Muhaguruke dusenge umunota umwe. Imana ibahe umugisha. Uzi ukomerewe, ushobora kuba ufite ibihe byiza hamwe n'Imana, hari ubundi bwiru, hari ukundi kwigirana imbere n'Imana, nibyo tumusaba. Iyo dufite ibihe byiza tumusaba kwigira imbere, ariko iyo tumeze nk'aho umuntu bapfutse umunwa n'amazuru, tukumva ubuzima bwo gusabana n'Imana twarabutakaje. Tubibwirwa n'iki? Nuko umunezero w'agakiza waducitse, ibyishimo by'umwuka wera bikaducika, byago n'amakuba bikongera bikatubasha, tukumva kuremererwa kongeye kuba kwinshi, tukumva maganya yatubanye menshi. Data arahari kugira ngo yongere acana amatabaza yacu. Mwuka w'Imana ari kumwe natwe kugira ngo yongere avomerere igicaniro cyo gusenga mu mitima yacu.
iyi minsi 40 data yiteguriye wowe, iyi migoroba data yiteguriye twebwe kugira ngo duhembuke, hanyuma guhembuka kwacu kurindwe. Bakundwa, ntago twagenewe kuba on and off, ntago twagenewe gushyuha no gukonja, oya, twagenewe kuva mu bwiza bumwe bwo guhishurirwa Kristo twigira imbere mu bundi bwiza bwo kurushaho kumuhishurirwa. Twagenewe gusa nawe ku rwego rubanza, tukigira imbere turushaho gusa nawe. Twagenewe gukurira mu kigero cy'igihagararo cya Kristo, ntitwagenewe gusubira inyuma, ntitwagenewe gutakaza kapasite za mwuka zari zitangiye gukorera muri twebwe, ntitwagenewe kugera ahantu dutangira kwera imbuto z'umwuka ngo tugere imbere ngo ziduhungukeho zidushireho. Oya, siko twagenewe. Nta muntu n'umwe wakijwe wagenewe guhora atemba, asitara, asubira inyuma, acogora, ashoberwa. Sibyo twagenewe. Bakundwa, si ikibazo cy'ubunini bw'ibigeragezo dufite, si ikibazo cyo gukomera kw'amakuba tuzungurutse, ni ikibazo cy'uko byasanze umutima wawe umeze. Byasanze umutima wawe umeze gute? Bariya basore banazwe mu itanura ry'umuriro, bagenzi ba Daniyeli, kuki bari bafite buriya buzima budatinya itanura? Itanura ntiriteye ubwoba, riteye ubwoba gushya ugapfa wumva, ariko ubuzima bw'Imana bwari bwubatse muri bo bwatumye itanura nta kintu ribabwira. Ni ukuri dufite ibibazo impande zose, kandi ni ku isi imeze, na Yesu ntiyabiduhishe, yarabitubwiye. Yaratubwiye ngo mu isi mugira umubabaro, ngo ariko nimuhumure nanesheje isi. Ijambo ry'Imana rero bitubwira ko ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ari byinshi, ariko rirongera rikadusezeranya ngo Uwiteka amukiza muri byose. Ikibazo ufite ni koko kirakuremereye, ariko nagira ngo nkubwire ko ari rusange mu bantu, kandi abagifite nk'icyo ufite bamwe bararambaraye, ariko abandi barimo baratumbagizwa mu birere. Waba muri abo ngabo, wakwiringira Uwiteka ukagenda ntucogore, gatumbagira mu kirere ntunanirwe. Ura mubyeyi w'umupfakazi twigeze kuvuga, Ana wamenye Kristo bamuzanye mu rusengero, yari yarapfaka, yari mutoya. Bibiliya ntiyatubwiye niba yari afite abana cyangwa atabafite, ariko ubupfakazi ntimwabwambuye imbaraga, kandi ubupfakazi buraryana, burababaje, ntibivuga ntanabizi, ariko mbyitegereje ni bibi, ni bibi pe. Ariko imbaraga zo kurinda umutima, ngo yahoraga asenga Imana ubudasiba, ngo yiyiriza ku manywa na nijoro ku myaka 80. Ziriya mbaraga ni umugabane wa twese. Buriya buzima Daniyeli yari afite bwo gukomeza gusenga, ari umuyobozi wo ku rwego rwo hejuru, afite ripoti n'akazi n'ibintu byinshi agomba gusobanura ibwami, kuko uko ugira umwanya wo hejuru ni kubazwa byinshi. Ariko buriya buzima bukomeza gusabana n'Imana ye, natwe ni umugabane wacu. Buriya buzima butuma amanuka mu rwobo rw'intare atavuza induru, ariko ni gutumanuka izo ntare uzizi, kuko niba uri umuyobozi izo ntare urazizi, uzi nicyo zijya zikora, uzi nicyo zashyiriweho. Ni gutumanuka nituze mu rwobo rw'intare, nuko hari ubusabane yarafitanye n'Imana ye. Suko intare zitari ziteye ubwoba, kimenyemenye zahise zirya abagabo bandi batawemo. Bakundwa, isi izahorana ibyago n'amakuba, ntibazakubeshye, ntibazakubeshye. Icyo uri musengera kizavaho, Imana ikugirire neza, ariko imbere uzahura n'ikindi, kuko ni rusange, ni rusange. Ariko umutima wanjye, umutima wawe usabanye n'Imana, uzaguha kunesha, uzaguha gutumbagira mu kirere, uzagenda ntuzacogora, uzagenda ntuzananirwa. Reka tumuzamurire amaboko, tumusaba ubwo buzima. Data, duciye bugufi imbere yawe, ubuzima twese turabukeneye, turabukeneye Mwami, ubuzima bwo gusenga ubudasiba, uyu mutima usabanye nawe, uyu mutima ukomeza kukumva, uyu mutima ukomeza kugengwa nawe, uyu mutima ukomeza kukwishingikirizaho, uyu mutima ukumva ukakubona, ukabana nawe. Turawukeneye Mwami w'abami, muri iyi si yuzuye ibirangaza, muri iyi si yuzuye ibiruhanya, muri iyi si yuzuye ibishaka kutwambura gusenga bitagira akagero. Tukuzamuriye amaboko, tuguhamagara uyu mugoroba, ngongere utugarukeho kubw'icyubahiro cy'izina ryawe. Utugarukeho Mwami w'abami, utugarukeho Mwami. Ibisindisha byatwamuye imbaraga zo gusenga, ibirangaza Mwami w'abami byajimije igicaniro cy'amasengesho muri twebwe, tubigusabiye imbabazi kandi tugusabye ubuntu. Ngwino ukure amaso yacu kubitagira umumaro, ngwino ukure amatwi yacu kubitagira umumaro, ngwino udukure mu kajagari no kujagarara, maze Mwami twongere dusabane nawe. Umunezero w'agakiza, ibyishimo by'umwuka wera, imbaraga zawe
zawe zongere zibe umugabane wacu nyaguhora ku ngoma. Utugarukeho, utwuzuza umwuka wawe wera nk'uko wasezeranye. Waravuze ngo mu bihe bya nyuma uzasuka umwuka wawe ku bantu bose. Ariko urongera avuga ngo mu bihe bya nyuma ngo urukundo rwa benshi ruzakonja. Mwami, nitwifuza kuba mu gihande cy'abakonjerwa, cy'abazima, cy'abifuza inyigisho zijyanye n'irari ryabo. Turifuza kuba mu gihande cy'abasukirwa umwuka wawe wera. Mwami, niyo mpamvu turi hano, niyo mpamvu ubwoko bwawe buri muri aya masengesho. Tugarukeho Mwami w'abami, niko wasezeranye. Waravuze ngo mu gihe cyanyu muzasuka umwuka wawe ku bantu bose. Natwe turahari Mwami, abaja n'abagaragu bawe, abasore n'abasaza. Ayi Mwami wanjye, turi hano, ngongere twuzuze umwuka wawe. Uduhe kunezezwa n'ibyo wowe unezerewe, uduhe kwishimira ibyo wowe wishimira, uduhe gukunda ibyo wowe ukunda. Zana guhurwa mu mitima yacu Mwami. Aho imitima yacu yatangiye gukururwa n'ibyo kamere zacu zirarikira bitari bimwe, utugarukeho, utuzure. Aho umuntu wacu wamwe imbere yatangiye gupfa nka wa muntu waheze umwuka. Uri Imana izura, uri Imana ikura mu rupfu. Dutwikiriza umwuka wawe muri iri teraniro, dutwikiriza umwuka wawe ijwi ryanjye ribashe kugera, dutwikiriza umwuka wawe tubeho, dutwikiriza umwuka wawe tuzuke, dutwikiriza umwuka wawe twongere tugende twe gucogora, tugende tugwiza imbaraga Mwami waba. Urakoze kubw'ubuntu bwawe, urakoze kutajya udusiga, urakoze ko tubwiye ngo dore uri kumwe natwe kuzagera ku mperuka y'isi. Urakoze kutigeze uteganya kudusiga twenyine. Garura sensibilité twatakaje, garura kumva umwuka twatakaje, bitugaruremo Mwami w'abami, bitugaruremo. Warugoswe n'ibyaha, uri Imana y'imbabazi. Warutwikiriwe n'imibabaro, uri Imana y'ubuntu no kugira neza kwishi. Reka yongera kumve, reka yongera abone ineza yawe, amaso yongera kubone. Reka ahabwe ubuntu bwo kukwikoreza amaganya ye, kuko witsa kuri we Mwami. Reka wari wananiwe kwakira imbabazi, mwibutse kuri Imana y'imbabazi, mwibutse kuri Imana itubabarira ikanibagirwa, maze yongera abyuka akomeza urugendo mu mbabazi zawe. Aticiraho iteka, adashinjwa n'umubi, ahubwo yakira kwemezwa nawe ngo yihane kandi ahindukire. Urakoze Mwuka wera w'Imana, tukugarura icyubahiro kuko gikwiriye. Umugisha ubwoko bwawe,